kuva muri 95 na gatandatu twashyizeho ihuriro ry'abapadiri b'abanyarwanda, ariko twumvaga ari abapadiri bose. Abapadiri b'abahutu baza kubyanga barabipinga banga kubizamo abahutu bamwe na bamwe, kuko hari n'abandi bahutu bazaga. Muri iyo nama, muri iryo huriro, twagiye dukora inama kenshi dusaba ko ibintu byo kwibuka wenda byari bitarazi icyo gihe, ariko icyo gihe twasabaga ko abapadiri bakekwaho kuba baragize uruhare muri jenoside, kiliziya ibacira urubanza kuko ifite inzego zica imanza, ibafatira ibihano, ariko ubuyobozi bwa kiliziya burabyanga. Kwibuka kugeza ubu muri kiliziya gatolika bivugwa ko bitegurwa mu buryo butari professionnel, ku buryo uzaza mu myaka iri imbere atazabona abihaye Imana biciwe muri kiliziya gatolika identification yabo abarimu. Urugero nk'umuntu witwaga Muvara Felician yishwe muri jenoside yakorewe abatutsi muramuzi, ashinguye mu irimbi rusange ry'abapadiri kuri katedrali ya Butare, aho niwe wenyine cyangwa se niwe nzi waba warazize jenoside yakorewe abatutsi. Bikomeje kuriya murabona ari byo. Cyakora twese tuzi ko yazize jenoside, kumushyira hariya ntabwo twigeze twumva ko wenda hari icyo duhisha. Cyakora abo igihe bashaka kuvuga wenda ngo abo dukeka bapfuye batyo tubahe ikimenyetso kibagaragaza batandukane n'abapfuye ku rupfu rusanzwe, ibyo twabyigaho twabikora rwose. Ibyo rero ni ikintu gikomeye kugira ngo abo bayobora kiliziya gatolika bafate iya mbere hagati yabo, ni kwa kundi hagati yabo barebe bati ibyabaye ntabwo byagombaga kubaho, cyane cyane kuri twebwe bashumba tugomba kuba bashumba, ntabwo ibyabaye byagombaga kuba byaratubayeho. None hakorwa iki? Ni ukubanza rero noneho mbese byagenze bite, mbese ni bande babigiyemo, bagatangira kureba abo bana mbese baracyarimo, wasanga wenda banakirimo bagifite n'iyo nzira bakiganishamo abantu, kuko na n'ubu abantu baracyabakurikira umupadiri, umuntu ufite iyi misiyo, umuntu abantu bemera ashobora kuyobya abantu benshi cyane, kuko nyine we abo bantu bose bamugana bamufitiye icyizere. Ni naho bibera, ni naho ubundi ahubwo baba banagomba kubahana kuko we ayobya benshi kurushaho. Kuba hari abaseminari bijanditse mu bwicanyi bakaba barabaye abapadiri, ndumva tutari kubakundira. Mubona kiliziya mu myaka iri imbere igihe muzaba mutakiriho, ariko bigaragara ko mwanyuze muri kiliziya gatolika. Musenyeri Archbishop Ntihinyurwa yayoboye kiliziya gatolika mu Rwanda umwaka uyu n'uyu, mutagize icyo mukora mubona kiliziya gatolika itazaba ishinjwa gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Ariko ntabwo dushobora gupfobya jenoside, ariko biravugwa. Noneho twirinde ko byaba, nicyo twirinde ko byaba. Turi mu gihe cyo guhangana n'abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi. Uyu munsi wa none haravugwa double jenoside cyangwa se jenoside ebyiri, iyakorewe abatutsi n'iyakorewe abahutu. Uko niko abanegasiyoniste babivuga. Mwebwe ni iki mwabwira urubyiruko ku cyo mwemera kuri izo jenoside ebyiri zivugwa n'abanegasiyoniste? Njyewe ndakora ubushishozi ku byo nabonye. Igihe FPR ifata ubutegetsi aya mezi y'ukwa gatandatu n'ukwa karindwi n'ukwa munani, mbese uwo mwaka wose 94 ntiyari inaniwe nawe guhanagura abahutu bariho icyo gihe, igakomeza ityo. Ntabwo yari binaniwe ariko ntiyabikoze.
biramutse bikozwe bagashyiraho umurongo uhamye wo kwibuka abo bantu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi ubona bifite akahe gaciro uyu munsi no mu gihe kizaza twe tutakiriho kaba gakomeye cyane impamvu nuko Kiliziya Gatolika kuruta ayandi makiliziya ifite audience cyangwa abayoboke benshi cyane mu gihugu nk'iki ifite n'abanyabwenge cyane ko rya abantu bari muri hierarchie ya Gatolika n'abanyabwenge n'abantu bagize igihe cyo kwitegura kwiga n'abantu baba barize n'abantu baba basobanukiwe bashobora rero kugira influence ku banyagihugu kwibuka cyane burya bifite akamaro kubera ko mu buryo bwo kuvuga ngo habayeho ntihakabe kirizigiye buri mwaka ivuga ngo habayeho ntihakabe byazagorana kugira ngo hazabe hari n'abapfobya genocide b'abapadiri nka padiri Nahimana we aranabyivugira arazwe mu France yanashinze n'ishyaka ubundi umupadiri ashobora kuba mu mirimo ya politiki akaba no mu mirimo y'igipadiri oya umupadiri cyashinzwe n'ukunga abantu akabunga n'Imana akanabunga na ubwabo atiriwe avuga ngo bakoze iki cyaha cyangwa icyaha kuba turi abantu hakaba n'Imana Imana ni intungane twebwe abantu turi abanyabyandi turi intungane tugomba kwiyunga nayo rero mu rukundo rwayo ikunda bose ariko kandi urwo rukundo tugomba no kurusangira nicyo umupadiri ashinzwe sinumva ko ishyaka uriya mupadiri yashinze sinumva ko ryunga abanyarwanda ntabwo ndabona simfite porogaramu y'ishyaka rye ariko ibyo nagiye mbona ashobora kwandika numva ko atari ishyaka rihuza abanyarwanda iryo rero nk'uko nabivuze nk'umupadiri ntabwo ari byo emwe n'undi wakora politike itanya abantu nawe yabakora politike mbi kanswe rero wari ushinzwe kubunga akajya mu bindi amategeko yacu ni clear nk'uko bivuga mu Rwanda umupadiri washinze ishyaka aba yikuye muri kiliziya keretse iyo hari ikintu yumvikanyeho n'umwepisikopi we babona gifite igihugu cyose inyungu icyo gihe biravugwa bikaba deklare ariko umupadiri washinze ishyaka aba yikuye muri kiliziya mwebwe kiliziya Gatolika nta kintu muteganya ku bijyanye n'abapadiri n'abihaye Imana banyu baba baratandukire bagakora jenoside ni muri pozisiyo itumva ko Kiliziya Gatolika yaba yaragize uruhare mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya jenoside ariko iteka ryose mu gihe Kiliziya Gatolika itari yitandukanya n'abo babi bayo biragoye kugira ngo utandukanye Kiliziya n'abayo babi mwebwe nta kintu mwamukora ku rwego rw'isi by'umwihariko ku rwego rw'u Rwanda mu buhe buryo bwo kuba mwavuga muti icya mbere kwemera ko hari abanyu bagize nabi mwamara kubyemera ntekereza ko hakurikiraho gusaba imbabazi mu izina rya Eglise ariko iherekejwe n'ibikorwa ibyo ni byiza ngira ngo wenda nava ko bikiri hafi hari inkete hari inkete z'igikorwa hari n'imanza z'igicibwa ubu ngubwo nk'uko yagira bati icyaha cya jenoside ntigisaza n'igihe cyo kubivugaho no kuvuga ati aba bagize batya icyaha baragikoze ibyo byakorwa bizakorwa ubu ngubwo amaherezo icya kabiri
tuzinda tuzitandukanya nabo kuri icyo cyaha cy'ubwicanyi. Ariko icyaha cy'uko ari abantu bashobora gusaba imbabazi Imana ikazibaha, aho ngaho inzira banyuramo yo kugaruka y'ineza twaba tukiri kumwe nabo. Ariko igihe baguma mu cyaha twakwitandukanya nabo. Mu gihe baba batara kukigumamo bisobanuye nk'ibigiye, niba mbyumva neza bisobanuye ibintu bibiri: ushaka kukigumamo gikora, ushaka no kukigumamo ukihishanye utigaragaza uriwe. Icyo gihe tujya kuvuga tuti tubasaba imbabazi, nabo tuzasaba ko bazisaba. Hari ubwo mwaba bitegura vuba abakorewe ibyaha bakiriho? Kuko akenshi itumye mbivuga gutyo, muri iyi minsi Kiliziya Gatolika ifite abantu bayishinja ko hari abapadiri bayo bafashe abana ku ngufu mu Butaliyani, mu bihugu by'i Burayi. Izo manza zirahari na Papa yagize icyo abivugaho. Ariko iyo ugiye kure usanga hashize imyaka 50 ibyo byaha bibaye. None Kiliziya Gatolika mu Rwanda ntiyari izabikora nyuma y'imyaka 100 nta wacitse ku icumu kiriho ngo abone ubutabera? Ndumva ntibitagera aho ngaho, kuko bigeze aho n'abantu banze baba bagenda basa n'abatabizi, nubwo bikomeza kuvugwa. Ariko ndumva bizakorwa na mbere. Hari ibintu biherutse kuvugwa mu Rwanda muri iki gihe, bavuga abana basabye inzira tugomba gucamo kugira ngo Abanyarwanda haze ubwiyunge. Iki kintu cy'urubyiruko bavuga ati izi polemike zabaye kuri BBC nyinshi cyane zagiye zihererekanya, ikintu njyewe nishimiye kandi nshyigikiye, hari ibyavugirwa mu Rwanda, hari ibyavugirwa kuri BBC zabaye, ni uko mbona ko abantu bose barambiwe cyangwa se barambiwe kugendera ku bwoko. Ubwoko si bwo buzubaka abantu, kuko ubwoko ni isoko y'inyungu bwite. Ariko igihugu n'abakivukamo nibo tugomba kubakana, nibo bazafata guhindura aya mateka. Tukareba uko twubaka u Rwanda, umwana w'umuntu yumva, umwana w'umututsi, umwana w'umutwa yumva, ndetse n'umunyamahanga urugendamo bidashingiye kuri ayo mavangura. Kuko ivangura bugufi ni nk'igisebo ku Rwanda. Umuntu wese ukoresheje ivangura aba atonetse umunyarwanda kuri cya gisare cya Jenoside, n'ingaruka zayo nyinshi. Naho ngaho rero numva tugomba kwerekeza imyumvire n'imikorere yacu.